Urakoze uri umwana mwiza aya mafaranga yangaye nari nayabuze guhera karepe nashatse ahantu hose imyenda mu byumba byose napanguruye reka mwana reka nawe utangire utekereze neza utangire ubuzima bwawe rero ukundi watangira kubuteganyiriza kuko Florence hari umbwira ngo mureke uyu wajya ngo ni ibintu bishobora kunyoruhira wangu ni ibintu nagerageje inshuro nyinshi ntabwo ari ibintu nshobora kubyuka ngo ngende ngo mwikuremo byumve noneho n'ejo yampaye andi mafaranga 5,000 kandi isezerano dufitanye ni uko n'ejo agomba kumpa 700,000 noneho nanjye ndore amafaranga ngomba kuyagira gake nkagenda njyewe nyasevinga ku buryo nzagenda mfite agatubutse ibyo byo kumbwira ngo ngo amafaranga ngo nzayakura hehe nashaka bica abantu bayamuhe Sekibi we ibyo byo kumbwira ngo ngo amafaranga ngo nzayakura hehe nashaka bica abantu bayamuhe ariko ko ngo n'ubucucu kuko ibyo bizakugarukereka nta mpuhwe bigize bangirira nanjye ngomba kutagira impuhwe kuba atakugiriye impuhwe abantu bahindura abandirira njye narinda umwana mwiza kongwe sunze nabuze ndi umwana mwiza ntabwo nigize ndi umuntu mubi ndabizi ko ari umwana mwiza ibanza naho ibintu by'ubunyakigali banyuye ku nyakigali baranyigisha cyane baravuga ngo si byo ngo harya ngo ni iki kirukankana ngo umuntu ngo kenshi agashira ubwoba cyibyo by'ikinyarwanda ntabwo nabizi nandi nyine bamaze ubwoba bakumaze ubwoba ariko w'ibintu uri gukora ni uko wafashe uriya mukobwa mwajyanye gusoma umukate kuri botike mwagera hano muhiri wanyu ugahita umwihakana ukamenya ko utamuzi ugombaga kumwihakana nyine kubera iki ibyo wabikoze amafaranga asakora byose amafaranga yawe winose ubwo ni ubujuju ni bwa bujuju tuhora tugenderamo nshobora gutekereza ko amafaranga yawe kuri iyi si ariko no mu ijoro ashobora no kuba azayobora ntabwo ndabimenya neza ariko amafaranga ni iki nta mafaranga ntabwo yayobora mu ijoro nta nubwo yanazamuka ngo ajye kuyobora mu ijoro ntacyo ariko hano mu isara yawe we baguhaye amahera urayariye agomba kuzajyamo amafaranga ubwo ntuninze ni inama wari urimo kungira ubuse ko uriya mushiki wa Toni Meranze yambeshyiraga yuko ngenda nkajya gukingura urugi rwa hariya ari narara nuko zangira nkajya kumusambanya none ngiye ndashyiramo imihaga y'iki bagombe bayampa ahubwo byareje ahubwo ararara yampaye nk'uko kuba wageze hano gute koko ashiki ikintu ariko se ubwo dewo wakivuna muri tuwa cucu wakiguze kuri kwa William wa cucu dewo wa cucu kikikoriki tekura amafide y'abantu bugiye byo mu kabari hano ni wundi wazaga kuruka hano urakukuka ubuteshejwe inzira gutyo uri wawa gicucu mushi hano de wa cucu umva kapfuna umuheto de uzi ko nakure kuruke ku rutasi uzi ko nakure kuruke ku rutasi wa cucu uri kukumva kanguka wa furandi de birano kanguka wa cucu we kanguka ndarota Deo. Murenzi. Ni Deo. Nje kubona mbona gihingutsanga. Ni ubona ni tahingiwe. No si Deo zanga mu rugo. Eh? Deo azi hano. Ni uko yageze nyinda bise. Ko nje kubona nkabona. Eh? Deo zanga hano. No ndese no ni ko uzi ko narinde hano. Urabona ndi uvuye kumureba. Ko nje gihe hano ati. Ndabizi ukuntu kigeze hano ndabizi. Deo wa cucu. Umbase. Nose umuntu wasinze gutya. Akamenya kuza. Ndakindegende kibaje kirambwe gukekije kuri Florence. Yes. Ibaze ngahibaze ibyo bintu. Mfa harawanzi. Ngo uki? Ngo nta n'umucikira. Ngo nta n'umucikira. Umva ngo Man kanguka uri giruka ibyo n'ibyo. Ni n'ibyo. Wasaka ifasa natana. Ni n'ikiba kimena hamaze.
undi uri muzima cyangwa ibindi bintu biri kuri no kumva bakimena wa amazi waza waza nyamazi basi boza amazi mu basi dukimena ho ibaza ngo biri amasotse kabona de none n'umana njye hari umuntu ukora bigira ubaje uri uri kunyu ubuki ndanda kuzanya hano urabazi umva ngubwiye de umva ngubwiye sinyine hano nusanzwe guhazi reba hano reba hano kanguka ba muzima hano nusanzwe guhazi ngere uzuba yakire ubuki Umvanyire wa cucu kandi ngiye nakurekuruka ihonda hasi Frank ntakirekura ngewe oya oya ni zina ry'Imana muri kure urebe ukuru n'ubujyo iki kintu sibaragicumbikira uragira gutse reka tumufate sibyo cyo gutukura hanga buretse nyina mpa mufashe terura Da, eu nu mi-o roșie chiar, ci mă fier. Se ocupa uile ucina ca de nesco utana mi. Ah, mi-a sângă cine, mi-a tangă eu ca cine. Ce-a mi-o roșie chiar. Ahu, cum gira mgan. Mi-a mba nu conab de an șans. Bibi, ibici. Canem fi tu go. Bugo, bugo, cu ce? Nu, nu, de taran. Ha, ba, ici. Zamanatana, bani am recuzat cu acuzul umos. Tisane zoco anaya mwereka. Kai nu ushize wowe watsi. None uhugira mu rugo ari guhita werekana amanota wabonye. Mbere yuko nicara bitabanza kumbwango nyereka amanota wabonye. Nese ibyo uri kubiterwa n'iki? Ariko nge babyancane. Ari ntariko nuburangare ntakomba nagize mba nagerageje tugasubirana mu masomo ariko sinzi impamvu njye amanota ndagerageza ariko wowe sinzi ikintu uri kubura. Nange ntabwo nkiza ari. Nese uratsindwa urabona biri gupfira. Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi. Cyangwa niyo telefone iri kubitera. Telefone sihureye n'amasomo. Birahura cyane. Oya windeba nabi. Telefone wayikuba woragera akanya gatungura tsinda. Kandi twa twasubiranye mu masomo. Nese ugiye njye mbigenda uruhari wanye mba narutanze rwose. Wowe ikintu uzira ntacyo nzi ariko iyi telefone nayo iri kubitera. Ubundi telefone wayikuye. Telefone ihenze gutya. Nyine Eriko ntakubeje nkubwije uko. Iyi telefone ni mu rugo bayimaye kandi ubyemeye. Ubu mu rugo iwanyu no bafashe umwanzuro wo kugura telefone ihenze gutya. Kandi papa we ntayagira. Njyawe na mama we ntayagira. Nyine babonaga nyikeneye ariko nawe ujye unyizera. Wiki. Yose ubundi mu rugo batayimaye ukeka ko nayikura hehe. Telefone uyijyana ku ishuri. Urundi telefone ijya ku ishuri kandi cyo hariho bituma unatsindwa. Telefone yakwishyura so umunsi abarimo bayigufatanya bizagenda gute bazayifata se bayikuye ko mba nayihishe ko nyikura umuntu wagara uko mvuye ku ishuri nkuko gurutse ture mu nzira kizero cyo kubivuga nange nabivuga rega byambabaza nese uratsindwa turi igana kandi cyambere barabizi ko tuziranye uri inshuti yanjye inama mba nkugira simbi ejo mwarimo nakubonana yo telefone uzavuga ko wayikuye eri burya nawe uri umwanzi wawe ubuse bahamagara bya wajya ko mfite telefone ubuse ubwo washaka kugera kuri ntabwo nyine kukurega ariko nawe ubanze usobanure telefone wayikuye mwarimo ariko kumbaza iki ndakubaza iyi telefone yikuye ntabwo bikureba nawe rero nukantu uri ibazo byo gutsindwa kwawe icyangombwa nuko nyigisha ukansobanura natsina ntatsinga ubone mbone ndakufuka n'ese ubundi ndina ngusobanurira ko twigana nje nawe ushare wako nkurusha ubwenge ufite ubwenge buruta ubwawe njana nitwigana Ese ubwira gute kutsindwa nge nawe tujya iyo tujye muri karasi mwarimo twigisha aha twese turi kumwe none mu gusubiramo nge nawe tusubiranamo utsindwa gute ibyo bintu wabisobanura bireka none nzara ngo ndumuhungu nsobanura mu ishuri abahungu barabuze mu ishuri nibarimo yego rata naho utsindirwa niyo telefone kandi niyo telefone umunsi abuye bamenye kuyifite cyangwa mwarimo akamenya kuyifite bizabyara ikibazo cyane n'uzi cyeka ko ngende ikidongo kubyo natunga telefone ntibamenye ko nyifite barabizi no bayimaye usenye ko mbibonye kuyi n'uzi se babayimpaye nyene ahubwo n'abayiguha mu rwego bwiwe n'iki ko dega mbwiragaragara telefone ihenze gutya none bari kumpa ibintu bidahenze ese abandi bana bose mwigana hari umwana ugira amanota nkaye mbere waruza ubwenge
Ewe natwe turaho nta kibazo mu mujyi wacu. Sharina meze neza pe ameze neza nta kibazo. Ariga biragenda ntari bi. Igo se? Nago byabura nk'umubyeyi, nago byabura ariko nange menye ko ndahari nka mukuru we kandi nta ntukaje ugira impungenge pe. Sha, n'ukuri mba mangayitse rega nago wabura igihunga nk'umuntu w'umubyeyi mu minsi y'ubu. Birabitoroshye. Ndabyumva n'uyu mugi wacu abantu biyo hirya mu cyaro baba bafitiye ubwoba babyo. Eh ntago byabura gusa nahandi hose abari uko ariko nyine muri Kigali ho haba hateye kwaho ndabikamije none rero Betty ndakwinginze sha umva ucyumbabarira umuncungire umunderere neza nawe kabisa sha wigira ikibazo mama n'ukuri wigira ikibazo pe ukuzi wandeze ukamfata neza ibwo narerwaga iwanyu Nanjye ndabizi rwose pe ndabizi nk'umwana namufashe neza kandi n'ubuhumura azaza nawe bikwibwirire sibyo nta bintu by'ikigara agenderamo ajya kwishura byuka akajya ku ishuri kazagera mu rugo nimugoroba agasubira mu masomo mu gitondo nuko mva nta kibazo pe nta kibazo zahura nabyo ntugira ikibazo Bakunzi ba filime nyarwanda umva ko warebye nyinshi iyo nagahebuzo amarira ya Lydia muramukazi wa Lydia ntamukunda arashaka kumwirukana byakomeye ntakazi ubu ni wowe mukobwa w'igitangaza nabonye ubaho ntakazi fatwa ese urakwirukana nge heze sohoka Soka mvira mu rugo. Musaza wa Linda ari we Felix, we ntaga bishaka. Ari kwiya mu mugore we, ari ku mugore nta byumva. Cunga umunwa wawe. Ahubwo reka nkubwire. Listen to me carefully. I give you last warning. Ariko narumwe. Ako umva, sinchakumva ngo nakwisa umugore wanje. Nkuzize amaraso yanjye. Ku rundi ruhande Bienvenue umukongomani ufite amafaranga afite ibirombe muri Congo nukwirwa sambanya abakobwa none karabaye arashaka na Linda ariko ngo amugire umugore so witonde ese arabigeraho zanina na Linda byo birarangira bite kadashaka yuko umwana we amwikoza kurikirana filime iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV manuka gatoya urayitwibona kuko aka kanya tuvugana yahageze faranga okay nao kitaka neza kutafutia kusaisai hapana siwezi fanya vile vitu sasa namulipa ndio namulipa sasa nafanya kazi ametumika napasha pata napasha poke